Ndabaramukije mwese abakurikiye Quest TV muri hirya no hino mu gihugu ndetse n'abari hanze y'u Rwanda mu bihugu bitandukanye. Aha turi ni I Remera mu mujyi wa Kigali ku ishami rya polisi mu mujyi wa Kigali riri I Remera, aho polisi y'u Rwanda igiye kutwereka abantu bakurikiranyweho ibyaha bitandukanye birimo gucura no gukoresha inyandiko mpimbano ndetse n'amanyanga bakoresheje mu kugurisha ikibanza kitari icyabo, bakoresheje nyine icyangombwa mpimbano ndetse banakoze ikitwa sim swap bagafata nimero ya nyiri kibanza kugira ngo nyine babyifashe mu gukora amanyanga. Reka tubatangire tuganira n'umwe mu bo bari bagiye gukora amanyanga, n'umugabo bari bagiye kugurisha iki kibanza, arasobanurira uburyo yamenyanye nabo ndetse n'uko byamugendekeye. Nge nitwa Kimenyi Vensa, uyu mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Kanombe, kagari ka Rubiriza, umudugudu w'Itunda. Mwatubwire ibibazo mwahuye nabyo mu bijyanye n'ibibanza. Jyewe nashakaga ikibanza cyo kugura, noneho ngiye kumva numva ku wa kabiri umuntu arampamagaye ko umuntu ashaka ibibanza yabahamagaye abavuye n'abakomisiyoneri benshi, n'uwubwira akabwira undi arampamagara arambwira ngo jyewe ngo ndi umukomisiyoneri ngo ufite ikibanza ku gisozi. Ne nta kibazo nakireba, arambwira ati wabona umwanya ukajya kukireba. Ndavuga nta mwanya afite ariko ejo najyayo. Hari ku wa kabiri nagiyeyo ku wa gatatu njyayo, ngezeyo ndamuhamagara ngo tubonane, arambwira ngo we ngo nabwo ahari, ngo hari gahunda yagiyemo ngo arimo aragurisha inzu ngo ikabuga. Ndangije ndamubwira ndetse ubwo ndakibona gute, arambwira ati reka nze nkohereze nimero z'umuntu witwa Ndori, noneho umuhamagare ari hafi y'ikibanza arakuyobora ugenda akikwereke. Ubwo naragiye ni ku Gisozi mu kagari ka Ruhango, ngeze mu kagari ka Ruhango hariya kuri kafe ya Gisozi arampamagara ndamuhamagara ndamubaza se bimeze bite, uri hehe, ko hari umuntu warumbwiye ko ugiye kunyereka ikibanza. Anyobora inzira nambika ndatambika ngera ahantu numva hari inzu nini ya etaje, munsi yacyo n'icyo kibanza kiri, bambwira ko iyo nzu yari yo kwa polisi deni. Ubwo rero ikibanza rwose yarakinyeretse arakinambagiza nta kibazo yari afite, tujyemo twasanze arimo abantu bari kumena mitaka ariko anyereka ikibanza nta kibazo afite. Ndamubaza ikibanza cyanditseho nde, arambwira ati ko ariko bari banze kunyere nabasabye nimero ya nyirubwite ikibanza cyanditseho. Arambwira ngo tunabanze nshime ikibanza. Ndamubaza se nimero ikibanza cyanditseho, ndarambwira ngo ndabaza wa wundi wamaye wamumaye. Ndangije mavuye ndamubwira ni ku kibanza ndabona nta kibazo, twavugana ndumva nagishimye. Arambwira ati nta kibazo rero ti gutya amafaranga ni miliyoni 15 nizo ugomba gutanga. Ndavuga ni nacyo twavugana, ibyo ari byose navugana nyirubwite noneho tukanegosiye. Arambwira ati nacyo ti wowe reka nze nguhe nimero ze, ama nimero z'umuntu witwa Antoine Ngarambe. Noneho ndabaze nari namubajije ikibanza cyanditseho, ndavuga ati cyanditse ku muntu witwa Antoine Ngarambe. Noneho Antoine Ngarambe ndamuhamagara, ariko mugiye kumuhamagara mbanza kureba kuri mobile money hari ukuntu umuntu areba nimero. Ndebyeho nsanga ikibanza kuko umuntu umpamagaye ni Antoine Ngarambe, umuntu tuvuganye simukadi twavugane ni Antoine Ngarambe. So numva nta kibazo, numva ibintu biri ku murongo turavugana. Arambwira ati rero ati ikibanza gihende umuntu mbaha nabaga hanze ariko naje inaha ngaha tubura ikibanza cyanjye kirahenze tiwakabaye nakabe nyigurisha na 25 ariko bitewe n'ukuntu nifitiye gahunda zo gushaka gusubira hanze ntabwo najya mu bintu byo kwirirwa ndirenga n'abakomisiyoneri n'abakiriya. Ati rwose ati ubwo ni miliyoni 10 twumvikana miliyoni 14 ndabwira ni rero sasa ni ntabwo najya 14 naziguha kandi ufite n'izindi gahunda kandi muri iyi minsi imitasi ishobora kudashoboka, nzaguha 16 miliyoni nzayiguha tugiye muri mitasiyo. Arambwira ati nta kibazo. Ubwo rero twavuye twaravuganye kuwa kane duhana gahunda yuko turi bubonane ngo agira gahunda nyinshi nitwabonana. Ku wa gatanu nibwo twabonanye natugiye mu mujyi ndi kumwe na madamu aduhurira kwa Rubangura, ariko mu kuhura nawe yarambeshye arambwira ati mu isaha imwe ndaba nkugezeho, twahamaze nk'amasaha abiri tumutegereje. Tuvugana twicaye dutegereje ngiye kubona mbona acomotse muri parking yo kwa Rubangura harya hepfo, arambwira ati tugende. Nese turajya he turagwa ko twagomba kugurira kwa noteri nyirizina. Arambwira ati hano mu mujyi hari ba noteri ariko wanyereka ko ari umuntu utamenyereye mu Rwanda bya cyane ko wakunda kuba hanze. Atereka mvugane na wa mukomisiyoneri w'abakunda kugurisha ibibanza, noneho hambwire ahantu twajya. Ubwo mukomisiyoneri baravuga arambwira ati harahana ndangiye ati hano ku kagari ngo hepfe ngo ku hafi ya Okapi ati ahantu hari akagari
ahita aho rero ati niho tugiye ati nje simazi ndavuga nti giye kuboka pinda hazi nitumanuke atega kamoto ariko yambwiraga ko mu byukuri yaraje mu modoka imodoka iparitse munsi aho kuri muri parking yo kwa rubangura nanatekerezaho ndavuga se umuntu nimbaje ni modoka nabanje kugira amakabazo gatoya kuki aje ni modoka akaba giye gutega moto imanuka hepfo hariya mbitekereza ariko sinabiye agaciro ko gena nashimye kibanza kandi mbona kuko ibyo umuntu turi kuvugana nyiri kibanza cyane kubambira ku kibanza cyanditseho ngaramba ntwani kandi ngabona ko umuntu turi kuvugana nyiri ngaramba ntwani ubwo rero twaramanutse tujyepfo tujya kuri okapi aho ngaho ku kagari hariho noteri wikorera tuhageze tubanza abanza no kureba hasi cyane yarambwiye ati se bundahamenya gute ndebye hejo ndabwiye se simbona hari noteri wikorera subwo turazamuka ariko ubwo akambwira ati rero ati madamu wanje ati yarukwadwaje umwana ati umwana ameze nabe twazindukiye mu bitarikano bete niyo mvura nana gukereje ati madamu yavutwazindukiye kanombe ariko baduwa transferi ya Faisal tubure madamu ari nyuma ariko arakaza amini kanyuma arindiriye ati nacyo tube turi hano nabaraje mu kanya subwo turategerezaho gatoya tugiye kwinjira notera atubwira ati hano yinjira hari hari abakiriya abandi n'ubundi bari kumushaka aratubwira ati aramubwira bavugana na baramubwira ati mba madamu wa wataraza ati gutegereje hamwe mutegereje hanze aho ngaho tuba turategereje nge nabwo nari nzi ikibazo dutegereje ngiye kumva ariko akavugira kuri telefone cyane akavugira kuri telefone ngiye kubona mbona wa wundi witwa komisiyoneri araje ari nawe wa ngiye kukwereka ikibazo oya komisiyoneri nyirizina wamamaga twavuganye mbere si wonyeretse ahubwo yamaye undi nge nari narabona isura ye isura nayibonye ngeze aho kwa noteri noneho abarasuhuzanye na wa mugabo aramubwira ati se naye nibite se nese n'uyu nawe muri kumwe ati se nago muzi ehe ati ninge komisiyoneri ninge wakurangiye kibanza ehe nuko ni byiza noneho nese madame ari hehe ati madame nabwo araza atari ku mukanya gatoya atarabaje ati ubwo nabazaga wa mugabo nanone ariko nabwo nabazaga komisiyoneri arambwira ati mukanya gataraje humura gatoya so ubwo noneho komisiyoneri ahageze ariko nabwo yahagaze yahise atubwira ati rero ati hari ikibanza ndimo ngurisha ananyandikira ahita amanuka arambwira ati hari ikibanza ndi kugurisha Nyabugogo ati ndaje ngereyo nimurangiza murambwira ndangije ubwo mba ndaho ngaho wa mugabo turi kumwe na madamu wanjye noneho ngiye kubona wa mugore kuza wapi noneho aravuga ngo ni minota 15 nje ntangira no kurambirwa ndavuga na abantu ubundi gahunda zabo kumbona zitinda bimeze gute noneho ngiye komisiyoneri anyohereza message nubu ndayifite muri telefone arambwira ati rero ati hari ahantu nagiye hano kumuhima gufata umushahara ngo wanjye tariko ndaje mu kanya gatoya ubwo komisiyoneri wumva mu byukuri nago yigeze akunda kuhagera ariko yahageze ubwo so ubwo noneho mu minota mikeya wa mudamu abaraje araza arinjira amaze kwinjira azana ubwo urumva ngo batubwira ko ari ufite document z'ibyangwa bwo mudugabo yari yabyibagiye ufite mudamu we ubwo mudamu araza arinjira bihuza nuko kwa notera abantu bari barimo basotse noneho so arinjira turicara na madamu hari na petit frère wanjye nagombaga kuzana nawe aje kunsinyira araje tugezeyo umudamu arambwira ati zana ibyangombwa ibyangombwa arabifata abishyira ku meza imbere ya noteri ariko noteri amaze kubibona ibyangombwa arambwira aramubaza ngo se yabihereje umugabo umugabo ari wibihereza imbere uri birambika kuri kwa noteri arambwira ngo singa iki cyangombwa kimeze gute ngo cyaranyagiwe ndi ati oya ati ntabwo niko kimeze urumva ngewe urumva sinenze ibyo ari byo mu by'ukuri noneho wa mudamu nagiye kubona mbona wa mugabo baramubwiye ati nawe zana irangamuntu ya ariko umudamu irangamuntu yayitanze ni cyangombwa noneho arambwiye ati zana irangamuntu yawe ati yo irangamuntu ati ndayibagiwe this way ati mama ati nibagiriwe mu modoka abakoze kuri telefone arahamagaye kuko ahamagaye ahita asohoka asohotse aramanuka ajya hasi urumva aho yagiye kubona agenda asigayemo aho ngaho ishakoshi yari afite ishakoshi ayisiga aho ngaho urumva agiye sinigeze numvaga ko nyine umuntu turi kumwe noneho amanutse wa mudamu nawe agira atya ibyangombwa yabisize irangamuntu biri aho ngaho n'ishakoshi ye anawe amanuka atyo amanuka agenda agiye turicaye umunota wa mbere umunota wa kabiri iminota icumi irashize ibintu birancanga nunangiye kwibaza ibyo ari byo ubwo rero ndavuga se abo bantu bimeze gute ariko wa muntu turarangira arambaza se wa mugabo we ubundi niho nagiriye ikibazo arambaza ubundi bariya abantu ubundi ikibanza warakibonye ndamubwira ni ikibanza agenda arakibonye ehe ndamubwira ni ngaho shyira basi
umukobwa bari kumwambira ati fatane UPI ugishyire muri machine uriye ko kirimo agishyiramo ubyo sinarebaga nyine we niko yambiye arambiye ati ariko genda abona kirimo ubwo rero mu minota mikeya nagiye kubona mbona kumbe umugabo hasi ni uko yafashwe nago mbizi n'uwo mudamu ko yafashwe kugira nago mbizi nagiye kubona mbona baraje nange baramfashe baranjyanye nyine babwira uko ibintu byagenze abantu bwo barabakomeza nyange ndataha wowe amafaranga wari wayatanga nene narayatanga kuko urumva ariwe umugabo bamubwiye ngo naza n'icyangombwa irangamuntu irangamuntu nagiye kuyizana rero nibwo yavuze ngo yayibagiwe agenda agiye amafaranga nene narayatanga ubwo rongiye kubona kumba abantu polisi yamaze kubafata ngira ngo sinzi uko bari babonye amakuru polisi yarasanye umugore n'uwo ngarambe ngarambe yarahari niwe twanavuga niwe boss niwe ari umudamu w'uwo mugore umudamu yasohotse ntugiye kuzana indangamuntu ngarambe asigaye mu umugore ni umugabo yabanje gusohoka avuga ko yibagenda kuko indangamuntu y'umudamu hano polisi ngira ngo irayifite twaganire kandi naba ngaba biyemerera yuko bari bagiye gukora aya manyanga batwemerera ibikorwa bitandukanye bagiye bakora birimo inyandiko mpimbano ndetse n'uburyo nyine bashutse uyu mukiriya kugira ngo bamugurishe ikibanza kitere cyangwa mu by'ukuri nubwo bagera aho bakagenda babikwepa kwepa ariko baremera yuko ibyo byaha mu by'ukuri babikoze ndetse bagakangurira n'abandi kubyirinda nitwa Niyosaba Marcel wafashwe gute yakoze iki ku itariki 16/6 nafashwe n'inzego za polisi z'ukwezi ku itariki 16/6 z'ukwezi kwa 7 2021 nafashwe n'inzego za polisi ku muhima mu Kiyovu cy'abakene niho nafatiwe nafashwe ndi mu mugambi twari turimo gushaka kugurisha ikibanza ariko kitari icyacu nyuma kuri ku itariki 15 nibwo nahamagawe nubitwa Claudette ari kumwe na Manuel bansaba ko twahura tukavugana bambwira ko hari ibyo bashaka ko tuganiraho nyuma rero twarahuye tumaze kuhura tuganira bambwira ko bafite ikibanza bambwira ko kiri ku Gisozi bashakaga kugurisha ariko kandi bansaba ko icyo kibanza bagiye kugurisha naza ari uwo Claudette yitwaga ko ari nyiracyo noneho bashaka ushobora guhagarara nawe ari umugabo wa nyiri ikibanza mwari magambo wari ubizi ko ikibanza bagiye kugurisha atari icyabo tumaze kubonana narabimenye mbabaza ko ibyangombwa babifite bambwira ko bafite ibyangombwa barabinyemerera urumva nkurikije ku byo bisobanuye wari ubizi ko ibyo cyangombwa ikibanza bagiye kugurisha atari icyabo wowe ugiye kubibafashamo kuki wabikoze cyangwa se byaba abari bari basanzwe bazi ko ukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo mu by'ukuri ntabwo nari nsanzwe mbikora bwari bwo bangejejeho icyo gitekerezo babimbwira ngerageza kubabaza inyungu ziri muri ibyo bintu n'igitumye bashaka kubimbwira bambwira ko n'ikigurishwa bazampemba ariko nta mubare w'amafaranga bigeze bambwira ariko uburyo byakozwe nkawe uvuga kuri umukomisiyoneri niwe wajyaga upanga byose uko bigenza ntago giyewe nari umukomisiyoneri wundi giyewe natwaraga taxi voiture uburyo namenyanyemo nabo barampamagaraga nk'abatwara bisanzwe nk'abageza iyo bagiye ntago nari nzi gahunda zabo n'ubwa kabiri twari duhuye n'uwo mugore umwitwa Manuel we twari twaraturanye ku Gisozi nari nsanzwe muzi ariko nta nubwo nari nzi ngo ubundi mu busanzwe wenda ngo bakore uruhare bagize mu umaze kumenya uwo mugambi kuko ibintu inzira zitasobanutse kuki utawipakuruye cyangwa umenyeshe nibyo nashakaga kubabwira maze kumenya uwo mugambi ko mu by'ukuri umugambi barimo atari mwiza nahise nshaka kubivamo mu gihe nari mbivuyemo nkimanuka mvuye aho twari tumaze guhurira kwa noteri kuko urumva bari bafite ibyangombwa ariko kandi jyewe nta byangombwa binyemerera nka nyiri ikibanza nari mfite kuba nakigurisha maze kumenya uwo mugambi rero nibwo navuye aho ngaho mu kumanuka ngeze mu Kiyovu cya Rugenge hariya cyo bita cy'abakene nibwo inzego za polisi
zahise zimfatira. Wari ubivuyemo cyangwa waruki kuko uburyo byagenze byageze kwa noteri bagiye kwishyurana bikarangira. Ubwo wari ubivuyemo se gute kandi aho ariho byagombaga kubera? Aho niho byagombaga kubera ariko noteri yarabajije ibyangombwa kandi bo bari bafite Claudette yari afite ibyangombwa ariko jyewe nta byangombwa nari mfite. Ni ukuvuga ngo muri icyo gihe birumvikana neza mbona ko ibintu byawe bidasobanutse aho mvamo mu gihe navagamo ariko inzego za polisi ubwo zari zamihaze kumenya igikorwa gishobora kuba kigiye kubera aho ngaho nibwo rero mu kugenda njyewe mvuye muri icyo ngicyo bahise bamfata nshyikirizwa. Ntabwo uri gusobanura neza uruhare wabigizemo kugira ngo bigere aho ngaho. Uruhare wabigizemo ni uruhe? Uruhare nabigizemo rwari urwo kuba ari jyewe uri buze kuba ugurisha cya kibanza. Witwa nyir'ikibanza? Nitwa nyir'ikibanza. Ariko kuba nari kwitwa nyir'ikibanza nabwo nta byangombwa bya nyir'ikibanza nari mfite. Mu mazina telefone wari ufite? Yego. Yari yanditseho amazina atari ya nyir'ikibanza. Siko bimeze? Yego. Wayibonye ute? Ibyo bintu bigenda. Mu mazina telefone bari baswapishije telefone. Mu mazina ya nyir'ikibanza ariko nayo singiye wari wayiswapishije cyane ko n'ikibanza ntago nari narakigezeho ntago nari nkizi bendaga kugurisha. Noneho mu kwiswapisha rero barayimpaye kugira ngo mvugane n'uwo wendaga kugura. Ko bavuga ko bari mu gukorera indangamuntu ukaba wari usohotse ugiye kuyifata ubivugaho iki? Mu kuvuga ko nari nsohotse ariyo ngiye gufata nuko noteri akibaza ibyangombwa numvise ko ari ikibazo. Noneho ngiyewe nakoresheje ntuzi yo kugira ngo nsohoke kwa noteri mvuga ko ngiye kuzana irangamuntu ariko bwari uburyo maze kubona ko bya bintu bidasobanutse kugira ngo nigendere jyewe ubwo buryo nabivuze ibintu bidasobanutse cyangwa kuva mbere n'ubundi wari ubizi ko bidasobanutse kuko ibyo gusohokesha indangamuntu uza simukadi wari ubizi even mbere ukanayikoresha iyiti yawe impamvu uvuga ko bidasobanutse wenda gishobora kuba ari uburyo bw'ikinyarwanda wenda ari gukoresha neza ahubwo ndavuga ko kudasobanuka kwabyo ubyumvise kurinda ugera kwa noteri nta cyangombwa ufite kiza kugaragaza kuri nyir'ikibanza aho niho nari maze kubona ko ari ikibazo. Ubundi se wari nyir'ikibanza uruhare rwawe kuri icyo kibanza ni uruhe? Uruhare rwanjye nagombaga kuba ari njye nyir'ikibanza uje kugurisha. Ariko wagiye uzi ko atari icyawe? Yego. Icyo kintu cyatumye nyine uzi ko ikintu atari icyawe ugashaka kukigurisha nicyo utadusesengurira kidusesengurira mu by'ukuri icyo nshaka kubivugaho ibi bintu bwari bwo bwa mbere mbigiyemo ntabizi akaba ari naho numva ndi buze kubisabira n'imbabazi nkaza gusaba n'abandi bantu batekereza kujya muri ibi bintu kuba babikora bamenye neza yuko inzego za polisi ziticaye ubusa ziri aho ngaho zirakora kandi ibyo ngibyo bitemewe atari uburyo bwiza bwo gushakamo imibereho ahubwo ari uburyo bwo kuba ushobora kuba waba uri gushakira imibereho ahitari kandi ugerageza kuba wateza n'ikibazo n'abandi banyarwanda nabo mu rwego rw'uko waba ushatse kubambura utwawe. Dusubiye inyuma gatoya uburyo ubisobanura urimo uracisha bugufi uruhare rwawe nyamara bivugwa yuko wavugaga yuko utakunze kuba mu Rwanda uba hanze yuko umugore wawe ari mu bitaro n'umwana byumvikana ko umugambi umuntu ari uyoboye ahubwo ari wowe. Oya umugambi hari abari bawuyoboye ahubwo wenda byakumvikana kuri role nari mfite nagombaga kuba ndimo. Bo umugambi barawuteguye bamwe sinari nanabazi ntabwo twari tuziranye noneho abo ngabo twabonanye nibo bangejeje icyo gitekerezo mu by'ukuri ndabyumva kuko sinabihakana maje kubyumva nanjye numva ko nkwiye kubibamo. Mu kubibamo rero aho niho naje kubona ko harimo ingaruka zitari nziza ntekereza kuba rero nabivamo nyuma ariko mbitekereza n'ubundi bisa nkaho byarangiye. Nitwa Mbarushimana Emmanueli ntuye mu murenge wa Gikondo mu karere ka Kicukiro. Tubwire uruhare rwawe muri iki kibazo uri kuri polisi watawe muri yombi wafatiwe iki? Nafatiwe hariya kuri Sopetrade mu murenge wa Muhima mu kagari ka Rugenge ndi kugenda ariko nkaba nari mvuye Nyabugogo noneho mfatwa na polisi
banzana Kacyiru kuri Gikota bambaza uruhare naba naragize mu bashaka kugurisha no kugura ikibanza ariko mu byukuri icyo kibanza sinigeze nkigeraho nizo nzu sinigeze nzigeraho hanyuma uruhare rwawe nyine wagize ni uruhe uruhare rwanjye nagize nahamagawe n'uwitwa Isaac Uwizeye Isaac anyohereza amafaranga anyohereza nimero zirangamuntu n'itariki y'amavuko muswapishiriza nimero nyabugogo wayiswapishije se ko umuntu aswapisha nimero imwanditseho agaragaza n'ibyangombwa yuko ari we nyirayo wabigenje ute wabikoreye ninde mbo yampereje ntuza yampaye nimero y'umuntu wagombaga kuyinswapira uwo muntu ni umukini uwo ni umukozi wa MTN oya ni umu agent usanzwe niwe nabihaye anzanira simu kadi hanyuma y'icyo gihe yabwira ko ugiye kuyimaza iki nyuma yaho wakoze iki nyuma yaho narayizanye nyihereza uriya mugabo pasiteri maze kuyimuhereza yakomeje kujya avugana n'uwo mukiriya uwo bita ngo ni umukiriya noneho baza kugera ku bugure bw'inzu bageze ku bugure bw'inzu noneho nyuma yaho umunsi wo kujya gufata amafaranga ngo ibyo bibazo byose byavutse ariko njyewe amafaranga nayo nemerewe ni 300,000 300 y'iki yo guswapisha yes n'inzu n'ikibanza n'ibyombi n'inzu n'ikibanza biri kumwe bavuze ko ari inzu n'ikibanza biri kumwe nge sinigeze nanahagera none se guswapishiriza umuntu bitwara amafaranga 300 300 turi abanyarwanda twese tubwiza ukuri 300 byari iki kuko mutumye kunswapishiriza nago 300 njyewe banyemereye amafaranga 300 kandi nagombaga kujyayo gukora sim swap yego bikarangira se kiguzi cya sim swap cyangwa nk'igihembo kuko ukurikije uburyo uzi iby'ikibanza oya n'iby'ikibanza nyine yari yambwiye ko ku kibanza no kuri sim swap ikibanza nikimara kugurishwa ari 200,000 ariko arambwiye ko ikibanza bagiye kukigurisha mu buryo butemewe niko wari ubizi ko ikibanza bagiye kugurisha atari icyabo nari mbizi nari nzi ko inzu n'ikibanza bagiye kugurisha bitari ibyaha mu yandi magambo 300,000 nibyo gukora amanyanga mugafatanya yego so ubifatiwemo rero ubu ngubu icyo bivugaho ni iki icyo nabivugaho ni uko nakangurira n'abandi bantu abari bo bose bashobora kugwa mu mutego umeze nk'uwo njye naringuye nari maze kugwamo guhindura bakareba ikindi kintu batekereza gukora kuko imirimo ihari ni myinshi uretse no kugira ubwoba bwa covid umuntu akaba yagukoresha ibyo ashatse n'abakangura rwose gushaka ibintu bya ngombwa umuntu yakakoze kuko akazi karahari uretse ko umuntu ashobora kwirara akagira mu bunebwe kuki ari wowe baje gushaka ntabwo wari usanzwe ubikora njye ntabwo nari nsanzwe mbikora n'inzego z'umutekano zamfashe zankurikiranye amakuru ku buryo buhagije nari nsanzwe ncuruza ariko kubera nagize akabazo ko kubura amafaranga wenda ugacika n'intege cyane muri mu buzima wari usanzwe ubamo umuntu akaba ashobora kukubwira ikintu ukaba wakijyamo ariko mu by'ukuri atari ibintu wabyutse wateguye turi kumwe kandi na commissioner of police John Bosco Kabera n'umuvugizi mukuru wa polisi y'u Rwanda aradusobanurira iby'iki gikorwa ndetse n'uburyo polisi iri maso ku buryo n'undi wese uzabigerageza azatabwa muri yombi murabizi ko abantu bajya bakora ubutekamutwe bakagurisha iby'abandi bagurisha amazu bagurisha ibibanza ndetse n'ibindi bintu bitandukanye aba rero bafashwe mu ikurikirana tuba dukurikirana tuzi ibyaha bihari cyangwa se biteganya gukorwa n'abantu cyangwa se imigambi bashyiraho gukora ibyaha aba rero baje gufatwa mu bantu barimo gushaka kugurisha ikibanza kitari icyabo bakigurisha umuntu uburyo rero bafatiwe mu cyuho bagiye kukigurisha uyu mugabo mwabonye kwa noteri uburyo dukoresha bwo ni ugukurikirana nyine turi urwego rw'umutekano kandi dukurikirana nyine abanyabyaha n'imikorere yabo ntekereza ko ari icyo twavuga gusa ibi bintu birasanzwe cyangwa se hari aho mwigeze mubibona ese niba
bikorwa nk'ibi byaha mukaba mwarabicukumbuye mwarabibonye murateganya gukora iki kugira ngo bicike icya mbere nuko nukubigaragaza kugira ngo abanyarwanda bamenye yuko umuntu wese ushaka kubagurira kubagurisha ikintu akitike yuko bagomba kwitonda nkuko mwabyumvishije abantu bakora ibyo bita sim swap kuburyo iyo ahamagaye ibyo akora byose bigaragara ko amazina ye uko yitwa ndetse bagacura n'ibyango ngo bigaragara yuko ikibanza ari cyabo ibyo rero abantu bagomba kuba menye ndetse umuntu avuga ati ngiye kugurisha ikintu cyawe ukareba inzego n'ubundi zishinze kwandika iyo mitungo inzego zishinze kwandika imitungo y'abantu niziye niba ari mu kigo gishinzwe iby'ubutaka ukajya ukareba niba ari ikintu cyawe cyanditse muri Rwanda Revenue Authority ukajya ukareba ukagireba yuko mu byukuri uwo muntu kavutse tujye ahantu hose mbanze menye neza kuri iki kintu ushaka kungurisha ari cyawe naho ubundi umuntu azagenda yerekeye kone ikibanza wenda yaragikeneye cyane yumve ndetse wajye kimuhera ku mafaranga makeya yumve wakimuha ku buryo bworoshye atarinze bimugoye cyane avuye ati ndumva jyewe nkwiye kwihuta ni imari shyushye ndetse abantu uko babyita nakuboneye imari nakuboneye ikibanza nakuboneye inzu ibyo bintu nyamuneka abanyarwanda ni babyitondemo babanze bakurikirane bare koko icyo umuntu agurisha ko ari iki